ngumva ngo wambwawe ngo nibyo ngibyo mu mapanga y'ibimbwa afite ngurimbwa ngumva nirabazimu mu nzu uwo mugore wawe n'abana bawe. Ibi byabaye mu gitondo cya tariki 9 aho umuryango wa Niyonsenga Alexi ngo warumaze kwishyura uwa Mahoro Jeannette amafaranga 60,000 y'ubukode bw'inzu bacururizamo ndetse akaba ari nayo batuyemo ngo uwa Mahoro Jeannette akaza kutanyurwa n'umwanzuro w'uko ngo batarengeje amafaranga 250,000 yo gukata ngo basabye kuyohereza barinangira ngo n'uburakari bwinshi ababwira ko ngo bagomba kumubona aho uyu muryango ngo waje gutungurwa nuko babyutse mu gitondo bagasanga yabasenyeye inzu. Sibatiri ntandukanya n'aba bapanga y'ibandi barimo hano rizamuye hejuru niyo hagiriragamo nkogerezamo ibyombo nkakoreramo amasuku ngiye kumva numva ndyamye bari kunkuraho iyi yari dushe nogeramo ngiye kubona numva bari kunsenya ndambwiye se byagenze ntacyo ushaka kuvugana nawe ngo amafaranga ejo ntabwo wigeze mudengeza amafaranga 1,600 wanyoherereje. Umuhaye amafaranga ku itariki 8 saa 11 za mu gitondo n'iminota 5 ubwo yarabonye message y'amafaranga 60,000. Ndamubaze arangije arahita amamagara arambwira ati se umugabo wawe arahari ndamubwira nawe uhari ati naza ntagira ikindi akora abanza mvugisha. Aramuhamagara ati niko kutarengeje amafaranga yo kubikuza umva ngo amafaranga yo kubikuza ngo nanjye bayampaye ari amafaranga 50,000 mfiteho amafaranga 10,250 ubwo rero ntayandi mafaranga asigaranye yahangana ubufasha ngo 60,000 by'inzu. Nanjye jambwira ngumva ngo wambwawe ngo nibyo ngibyo mu mapanga y'ibimbwa afite ngurimbwa ngumva nirabazimu mu nzu uwo mugore wawe n'abana bawe. Nanjye jambwira ati se niba umugore wanjye ari umuzimu n'abana ati wasubije amafaranga ajya gushaka indi nzu ahandi ati ahubwo igikurikiraho mu gitondo ndakikwereka. Umugore ubwo ngubwo niko kubyuka dukuriraho ibi ngibi yadukuriraho ibati ryari dutandukanyije twageramo hano nkogerezamo ibyombo icyumba ngikiriya kiriya cyumba ndabibaza abana banjye babaye baryamye ko batari kuhasiga ubuzima agiye kumva numva bari kuhahitagura urumva bakambwiye ati ngasubize amafaranga yanjye ngiye gushaka inzu ahandi mbwira ngo ntaye ndi gusubize ntabwo ndinjije nkawe gutyo yahise amusubiza ngira rero ugasanga ndi ikiwerewere nkawe. Ni icyemezo cyababaje abaturage bavuga ko ibi bidakwiye ngo dore ko byanakozwe n'umukuru w'isibo akaba anashinzwe ubuzima ngo kandi rero wakagombye kubarengera. Ntabwo bikwiye rwose ibi ni nko kukwicira rwose ni nko kugukuraho umva ni ukuri ngiye kuko mbyumva mu bitekerezo byanjye ikintu cya mbere umugore nagakongera akora amwinzira wabaye gutya no kumushakira aho kurara uyu munsi mukamutandukanya n'uyu nguyu kumusenyera inzu ukona n'injoro yagaruka. Uwa Mahoro Jeannette nawe ntahakana ko atasenyeye umupangayi we ngo ariko n'ubusanzwe ngo uyu mupangayi yishyuraga nabi noneho ngo byakure kubi kuba atarengejeho amafaranga yo gukata kuri 60,000 ngo nibyo byabaye intandaro nawe arabishimangira. Sinjya nisenyera ndiyubakira hariya ko bavuga ko ari wanze ntibukubwira impamvu nahasenye se niko nta gifaransa umbwira rero afite sisiteme yo kumbwira kuva yaza ngo ntayo mfite uzakora icyo ushaka niyo sisiteme muri uwo mwaka n'amezi akoresha noneho ndamubwira nti rero ku itariki 9 ni kera ntiburya rero imibare ibipfuye ntiburya ibipfuye arambwira ngo nimba utabyihanganiye ukora icyo ushaka mu by'ukuri naratuje nk'uko asanzwe ntuza ndavuga nti reka mu mutima wanjye reka nemereye kigira amafaranga yana ariko uriya mugabo bakomeje kumenyeraho n'umugore we hanyuma nzabahe igihe cyabo cyo kurenye z'ukwa gatatu bazampa inzu yanjye. Nagiye kubona mbona nka saa moya ndi kubyuka mbona hariho mesaje ndatudore ndayikwereka nti rero buriya ntiyumpaye 60,000 gutya kuri telefone ntumpaye 58,000 ntabwo umpaye 60,000 ngo ntayo ndi buguhe ukora icyo ushaka. Muvuza nkwaya Faranswa umukuru w'uyu mudugudu ibi byabereyemo avuga ko izi atari indangagaciro z'umuyobozi ndetse akanashimangira ko hakozwe raporo ko uyu mupangayi yakagombye gukuramo akekarenge. Uje urebye ntago bikwiye kubera ko si n'ubwa mbere bagirana ibibazo nk'ibi ngibi sugaba ikibazo nkizamo icyemezo rero twafashemo n'abaturage twavuze ngo nashake ahaba aho yimukira nk'uko abyifuza noneho ya mafaranga yamwishyuye 60,000 kuko iminsi 11 y'ibihumbi 20,200 bitwana byo baze asubizwe 38 ariko turavuga ngo uko abyifuza ngo niwe muhe uyu munsi twasanze bitashoboka kuko aramutse yamuhaye ntagende cyangwa se ugasanga ibyangije mu nzu ye ntabwo byaba ari byo.
Icyifuzo cy'uyu mupangayi niyo nsenga Alexi asaba ko yakagombye gusubizwa amafaranga 60,000 yatanze yikode ngo ubundi agashakaho yakwerekeza umuryango ngo kubera ko adashoboye gukomeza kuba mu makimbirane nk'aya. Njyewe ikibazo mfite ni kimwe, niba atanshaka mu nzu ye nansubiza amafaranga yanjye ampereze priyave muvire mu nzu ye. Bamwe mu nzego z'umutekano ubwo twakoraga iyi nkuru bashimangiye ko batangiye gukurikirana iby'iki kibazo kugira ngo uyu mupangayi abe yabasha kurenganurwa ku karengane avuga yakorewe. BTN TV mu karere ka Kicukiro, Ndindahiro Valens Papi. Nabaturage bo mu Murenge wa Nyamyumba wa Karere ka Rubavu batabaza umuturage witwa Migisha Nyirambabazi hamwe n'urubyaro rwe ngo bari mu nzu bubakiwe n'ubuyobozi ngo igiye kuzabagwa. Ubwoba ndabufite bwishi, nawe urukuyireba uko imeze, mfite ubwoba kujyamo, mbese kuyijyamo kuba gusa no kubura iyonja, ntaho kujya mfite. Icyo kibanza bansabye ntacyo mfite, ubwo no kuyijyamo ni ubwoba. Nesi umwana ko aba yicaye iruhande ngo amubwire ategerayo, kuko mba ndi gutekereza ko wenda cyahenuka kikamuhenukaho. Kujyamo ni ngo kwiyahura kuko nta mbese nta cyizere mfite kwitagwa saya ryo yose yagwa. Buriho no kuzana mugwa kuriya ni kireke mbese Imana ariyo yakora ibitangaza. Nguko imvura yiguye nago turara dusinziye, turara duhagaze, ara nituryama ishobora inzu ishobora kutugwa nijoro turyame. Ntago imeze neza kandi n'abayobozi barayizi. Nuko ngupfa kuzamo ngavuga ati nimpfa niko Imana iraba yabipanze. Nanone kandi Nyirambabazi Mugisha akomeza avuga ko ngo abaturage bagerageje kumurwanaho mu bushobozi bwabo ngo ariko bukanga bukaba buke. Abantu rero abaturage bo mbibwiye ati yo shikira kano gahumbi, umuturage mbibwiye ati yo shikira gahumbi mambonye bitanu, ndavuga bya bitanu si bya umufundi. Umufundi nahamugejeje rwose yanze ngo ati yino nzu ngende ntago nayubaka atari ukuyisenya ngo nyisubize hasi nyegeze inyuma. Ntabwo nayubaka kereka niwemera tukayisenya ngayegeza inyuma. Ndamubwiye ati rero nta bushobozi bwo kuyisenya mfite, nta mafaranga yo kwishyura abo bafundi bose bayisenya mfite. None nimwe munsanze hano bagitifu rwose barambwiye ngo ni mu manegeka, ntabwo bakongera kuhanyubakira. Ngo umusaza yaravuze ngo inzu ngo aho yasenyutse ngo ndibazahasubiza iyindi. Abo baturage bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zafashe umuturage kubakirwa ngo inzu yibakiwe n'ubuyobozi ngo itaramugwa. Dusaba yuko bagomba kumwubakira inzu ye ikaba nzima n'ubundi kandi vuba byihuse. Turi kubona imvura yongeye kugwa noneho pe biba byarangiye. Nyine mumfashe namwe mu rukuru rw'ibintu bimeze, wenda bari kunshyira mu manegeka nta kibanza mfite. Nibamvuganire niba ntazanubakirwa wenda bo nibo batekereza uko bangenza. Niba batazemera kunyubakira hano bagira uko babigenza nk'abayobozi. Ariko umusaza ntituzishime turi gutora umusaza, nanjye napfushije inzu yanguyeho. Na data dufite ino, ni mama dufite gusa, nta n'imiryango dufite. Turasaba leta rero ko idufasha ikaduhereza ubufasha, bakatwubakira batatwubakiye bakarakunda batugenza. Ku murongo wa telefone BTN TV iganira na Nkurunziza Faustin, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamyumba, yadusubije muri aya magambo agira ati: yewe abantu bo turi kububakira benshi rwose, nuko nyine bose batari kubakirwa icyarimwe, batari kubakirwa icyarimwe, ariko n'abatarubakirwa bose tuzabafasha badafite ubushobozi bwose. Inzu ye bigaragara ko isaha iyo ariyo yose imvura ishobora kugwa cyangwa se n'umuyaga wahuhikaga, hari uburyo bwo kuba yafashwa vuba? Ariko se yego terame terame kunzi ko umuvugizi w'akarere ari umuyobozi w'akarere, kuki utamuhamagara ngo ubimubaze? Kuko iyo gahunda ntabwo muyizi ko ariyo gahunda. Ariko kandi ntibuze ko n'umuyobozi w'umurenge atawe. Nese nk'ubu kuba uri kumpamagara wanshize uri kundi kodinga, kandi uzi ko umurongo mwawuhawe kuki urengaho ku bwenge? Imwe mu nkingi eshatu Leta y'u Rwanda yubakiye muri politiki yayo ni imibereho myiza y'abaturage mu gushyira mu bikorwa umugambi guverinoma y'u Rwanda yubakira abatishoboye, ikabaha n'inkunga zitandukanye zigamije kubafasha kwikura mu bukene. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.
Imidugudu 533 igize akarere ka Ruhango n'utugari tugera kuri 59 natwo tubarizwa muri aka karere. Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwasabye yuko imidugudu yose bajya bashyiraho imihigo mu midugudu yabo maze bakagira ibyo bahiga kandi bakabishyira mu bikorwa. Ibyo ngo batagezeho bagafatanya nk'ubuyobozi bw'akarere maze ubuyobozi nabwo bakabafasha kubikemura bwangu. Umwe mu bayobozi b'iyi midugudu bashimira cyane ubuyobozi bw'aka karere ku bwatanze iki gitekerezo cyo gushyira imihigo mu midugudu. Iyo hageze uhitusanga abaturage bafite isuku kijyanye n'ubwisungane mu kwivuza nta kibazo dufite kuko dutangira gutanga mituweli ku gihe. Ibyo kandi tuba dufite aho bituruka kuko dufite abayobozi beza baduha inama kuko twaritinyaga ariko ubu twaratinyutse tujya mu nteko kandi noneho byongeye abaturage bacu bari bafite ikibazo cyo gutinya ubuyobozi cyane. Yego ariko ubu baratinyutse uramuhamagara akaza akakwegera ntago guhunga. Ni ukuvuga ngo hari abantu tuba mu mwijima ducana ikibingo ngo twabonye amatara yandi y'imirasira turuka ku zuba tubasha gucana umuntu wese agatambuka akareba. Ikindi cya gatatu tubasha gucaginga udutelefone tukabasha kumva turadiyo se tukumva amakuru nk'uko perezida aba yabisabye abaturage gukurikira amakuru tukumva amakuru. Icyo twabashije kugeraho nuko n'uburyo twakigezemo twishyize hamwe dukora inama buri cyumweru haba inama ihuje abaturage tugahura tukaganira ku bibazo dufite ariko icyo twagezeho ni mituweli mbere na mbere kuko nta kintu twari gukora turwaragurika. Banagaragaza ko kandi abaturage benshi batuye muri aka karere ka Ruhango benshi muri bo batunzwe n'igihingwa cy'imyumbati ariko bakagaragaza ko yingwa imbuto yacyo yabuze ndetse ngo niyo bari bafite yatangiye kubimba. Abaturage bakifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango hirya no hino mu midugudu yuko ngo babashakira imbuto nziza maze ngo bakabasha guhinga bakeza bakabasha kubona ibibatunga. Bahingaga imbuto y'imyumbati isanzwe iyo ngiyo rero ikaba yarahuye n'icyorezo cy'indwara yo kubemba ikaba itakishimishije ndetse n'abaturage muri iki gihe kurya ubugari birahenze aho ikiro kiri kugura amafaranga icyabiri. Tukifuza imbuto igezweho kugira ngo tubashe gutuburirwa n'abaturage babone imbuto isijyanye n'igihe. Tubona akarere katwunganira no gukomeza kutuba hafi nk'uko babikoraga ariko akenshi iby'abaturage bagaragaje bikanajya mu bikorwa byihuse. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence avuga ko ibyinshi abaturage bageraho hafi byose bikorerwa mu midugudu. Yasubije ikibazo kijyanye n'uko imidugudu yifuza ibikorwa remezo birimo amazi n'amashanyarazi ndetse anabizeza yuko ngo mu gihe cya vuba ibyo bifuza mu midugudu bijyanye n'ibikorwa remezo muri uyu mwaka ngo bizaba byagezweho. Twagize ibyo twise igitaramo cy'ibigwi n'imihigo. Igitaramo cy'ibigwi n'imihigo rero cyabaye mu midugudu yose igize akarere ka Ruhango ariko noneho utugari tukaba twahuriye hamwe iyo midugudu igahurira hamwe kuri ku kibuga kimwe yarangiza buri mudugudu ukagaragaza imihigo yawo ukagaragaza ibyo wakoze ariko ukagaragaza n'ibyo urimo gukora nibura mu gice gisigaye kugira ngo umwaka urangire mbere yuko tuzongera guhiga dutangira undi. Yanagarutse ku kibazo cy'imbuto y'imyumbati abaturage bavuga yuko ngo yabuze igiciro ngo baboneragaho cyari gihenze. Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo kuri ubu bwaje gugatura igiciro cy'imbuto y'imyumbati kugira ngo uri muturage wese bashe kumugira uko zigezweho. Hari imbuto nziza kandi zihari mu karere ka Ruhango zatubuwe n'abatubuzi babiherewe uburenganzira ariko ubundi imbuto nziza iragurwa. Icyo twakoze nk'akarere twaganiriye n'abazicuruza ngo bagabanye igiciro rwose rero ndanabizeza ko wenda ibyo byo gutubura bizakomeza ariko imbuto turimo turayikwirakwiza hose ku buryo abamaze kuyihinga barimo bayihinga bizatuma iba nyinshi igiciro kigabanuke cyane. Midugudu hafi ya yose igize akarere ka Ruhango bose bari bafite iki gitaramo cy'imigwi n'imihigo aho imidugudu yamurikaga ibyo bagezeho ndetse n'ibitaragerwaho bakizeza ubuyobozi yuko ngo bizagerwaho mu gihe cya vuba. Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango nabwo bwijeje aba baturage yuko ngo bazakomeza kuba hafi maze ngo ibyo batagezeho bakazafatanya kuzabigeraho. Mu midugudu igera kuri 533 niyo yamurikiraga ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango muri iki gitaramo cyari cyiswe imigwi n'imihigo.